Perezida Bugesera, harabura icyumweru kimwe kugira ngo umwaka mushya w'imikino utangire. Hari ibiri kubera mu kibuga bireba abatoza, bireba abakinnyi, ariko se ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Bugesera imyiteguro imeze gute? Murakoze. Mu by'ukuri ukurikije uko umwaka ushize twawurangije n'uburyo uyu nguyu tuwutangiye, urabona ko imyiteguro isa nk'aho kugeza uyu munsi kugira ngo dutangire shampiyona kandi neza. Imyiteguro igeze nko kuri 95% kuko abakinnyi bose barashatswe, kugeza ubu dusigaje abakinnyi babiri kandi nabo bari mu myitozo n'abandi. Ariko mu by'ukuri ugiye kureba imyiteguro igeze aheza, nta kibazo kirimo. Muri iyi mpeshyi navuga ko Bugesera yaguze abakinnyi benshi barimo Bandayogeje, barimo Bakiza, barimo Barakaza Makariture, barimo Bahirwa Jean de Dieu, barimo Babizimana Yannick. Ubushobozi noneho navuga ngo bwo kugura abakinnyi ayo mazina akomeye nka gutyo, kugarura Bamucyo Didier Junior, bwavuye he? Nta handi bwavuye, kuko icyahindutse ngira ngo n'abantu babimenya gitandukanye n'ubushize, nuko ubu twashatse abakinnyi bashobora kuba bafite na experience, kuko ni kenshi twagiye gushaka abana bakiri bato cyane bagakina ariko bajya kureba resulta zikaza kubura. Rero twashatse kugira ngo turebe abakinnyi bafite experience z'amanota agaciro kayo icyo ari cyo, bazi shampiyona y'u Rwanda icyo ari cyo, kugira ngo turebe ko ikipe itazongera kujya mu bihe nk'ibyo yabayemo igihe gishije. Tukumva rero cyane n'ibiganiro twagiye dukora, yaba bo yaba n'abatoza, igisubizo kizaboneka. Wari ugarutse ku byawe uyu mwaka ushize, hari ikibazo cyayiranze gikomeye cyane cy'amikoro, kugeza naho nabangu igira mu mezi hafi atanu idahemba. Iki cyahawe umurongo cyangwa se wenda gake gake gishobora gukemuka? Ni ikibazo cyahawe umurongo, kuko ni ikibazo twaganiriyeho yaba n'akarere nk'umufatanyabikorwa mukuru wacu, ariko noneho no kureba uburyo n'imishahara twagenda tuyihuza na realite ziri kuri tere. Ibyo rero twabigiyeho, twarabikoze kandi biri mu murongo mwiza. Turakeka ko ntago bizongera rwose, yari amezi ntago azongera kubaho. Mwaguze amazina navuga ngo arimo akomeye, n'ubundi bari basanze ikipe yageze ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro, biratanga icyizere ko noneho Bugesera itongera kuruka ku munsi wa nyuma. Kiriya ni kirazira, twabihinduye kirazira muri Bugesera. Ntabwo Bugesera ari ikipe ikwiriye kongera kugera ku rwego rwo ku munsi wa nyuma abantu imitima ibarya rwose. Ngira ngo ni umuhigo twihaye, biriya bintu ntabwo bizongera, ntabwo bizongera. Ntabwo Bugesera ari ikipe ikwiye kuza mu bibazo bimeze kuriya. Ni ibintu rero twicaye nabo, yaba n'abafatanyabikorwa, buri wese bireba, twemeranywa ko biriya bintu bikwiye guhagarara. Kandi igisubizo cyabyo ni ugushaka abakinnyi bashoboye. Twarabikoze, mwarabibonye, abatoza baramenyereye shampiyona, barayizi. Turakeka ko ibisubizo bizaboneka, nta kibazo gihari. Tukiri ku ruhande rw'abakinnyi, hari n'ikibazo cy'abanyamahanga, bamwe muri abakinnyi muri bayobozi cyangwa se muri makipe yiyubatse, navuga ngo bijyanye n'umubare w'abanyamahanga kugira ngo byibuze wenda amakipe za muri uru rwego, ariko umubare w'abanyamahanga kugeza aho ni 6. Nk'umuyobozi wa Bugesera yewe ingize n'amahirwe uri no mu buyobozi bwa Rwanda Premier League mu nama y'ubuyobozi yayo, kuba abanyamahanga baguma ari 6 biraza kugira izihe ngaruka ku bayobozi b'amakipe? Cyane cyane navuga ngo bisa naho wagira ngo Manchester United yaguze areba ko umubare ushobora kwiyongera. Birashoboka cyane, kuko abantu baguze abanyamahanga benshi, ariko mu by'ukuri ni icyifuzo cy'abayobozi b'amakipe, ariko nanone ni icyifuzo gisaba kugira ngo abantu bagikorane ubushishozi. Turatekereza ko rero igisubizo gishobora kuboneka, bakaba bakwiyongeraho bake, ariko n'ikitanaboneka nabyo bizakirwa kandi ubuzima bukomeze. Tukumva rero bishobotse, icyaba cyiza kugira ngo amakipe atabihomberamo nuko bakwiyongera, ariko nibataniyongera mu bushishozi abantu babikoranye babona ari icyo gisubizo, tuzabyakira kandi bizagenda neza. Nka gahigi, nk'umusportif, nka perezida Bugesera, Sezita ayiteze gute? Ayitezeho iki? Nicyo yiteze kuzabona.
birashoboka ko uraza gushyiramo na Bugesera cyangwa iki ariko n'umwaka w'imikino ubona gute ugiye kuza n'umwaka uzaba ukomeye kuruta ubanje kuko ko mugenda mureba cyane cyane championnat y'u Rwanda ku iminsi igenda ishira ni kwirushaho gukomera ni kwirushaho kuba nziza ni kwirushaho kugarura abantu kuri stade rero nibwo buryohe bw'umupira ni nabwo twifuza uyu mwaka rero nayo mpamvu mubona natwe twashyizemo imbaraga zo kuvuga ngo tugure n'abakinnyi bashoboye kuko uyu mwaka ikipe itazitegura neza ishobora no kumanika mu cyiciro cya kabiri muri fazari kubera ko ishobora kugera igihe itazabasha kubona n'ayo manota yatsinzwe ya fazari rero ni umwaka ukomeye ni umwaka ufite amakipe yiyubatse cyane ni umwaka aho abanyamahanga uyu munsi nubwo umaruta wa mwinshi ari ku ikipe urasanga ifite abanyamahanga nk'icumi abo bose kubashakamo bajya mu kibuga ni ibintu bishobora kuba mu by'ukuri bikomeye ikindi nuko n'umwaka uzabonamo ibitego byinshi ibitego bizarumbuka kuruta ibyagiye bibanza ukurikije uburyo abantu barimo bubaka amakipe cyane cyane mu buryo bwo kwataka ikibazo cyanjye cya nyuma ni amakuru yagiye ajya hanze muri aya mezi make ashize Bugesera niguma mu cyiciro cya mbere izabona abafatanya ariko urashobora kwiha muri miliyoni 200 se aya makuru yari yo process igeze hehe baraje cyangwa se wenda bari mu nzira abafatanyabikorwa turacyaganira turacyagira byinshi tunoza ni ntuza ni projet ndende rero ni projet bisaba ko twara bigahoro ntago rero ari iki gusa ni ibikorwa byinshi barimo bibamara kwitegura neza ubwo tuzabatangariza aho bigeze murakoze cyane